Ntubirya ibintu, ntubirya. Ariko urara hanze. Waretse se nkaguha aho ari natubise. Mana yanjye, ubundi imvura igihora igwa, ariko si ubundi ubu sinazigwije, we nazigwije. We nyirankazaye, nkubu aba yagiye kwe, yasize urugo rurangaye, nta wundi muntu uhari, yirukanse. Nkubu aba yagiye. Dore kandi dore ryashyana. We nyirangazaye, nyirangazaye, ntabwo ucyumva, ntabwo ucyumva. Wabibonye se? Nibyo, dore ngibyo ibyo wirimo, mba nabibonye. Yamva imbere toka. Wabibonye, wabibonye kongeye twariye. Wariye iki? Ibintu we n'undi munsi ibi ntabwo njya mbirya. Ubu wataye urugo, wasize inzu irangaye, urirukansize mu kimana. Ubu mu kanya n'indushya, ntabwo uri kuvuga ngo nguhe dukeya uba wumvaho. Nta muntu w'umusirimu urya ibyo bintu. Abasirimu se? Uzabaririza. Aka kanya mbaye umuturage rero. Ibintu ko twamenye ntabyo urya, wabyize ryari? Utu tuntu nta munyarwanda utaraturiye, wibeshye. Ntabwo ndabirya. Ntabwo nabirya. Ntabwo nzigera birya, n'umuryango wacu ntabwo ubirya. Ahubwo wowe sinzi aho bagutoraguye. Barakubeshye. Urandebera. Utu We. tuntu niriwe kuva mu gitondo. Urawirirwa. Kuva mu gitondo, utuntu niriwe kuva mu gitondo, uri kunyumva, ntuhiga. None urimo urafata imbaraga zanjye niriwe ntutaho, warangiza ukadupfobya hasoni, ahubwo byiza. Aha ababyeyi baragwira ibintu. Ko natwo turyoha. Ntubirya, urara ahandi. Ariko urasetse. Urandebera se, ni ibiki uri kurya? Ahubwo uvuga ngo musheri mwiza wawe Nimba ari inyama. Wahashe neza. Nimba ari inyama, ntabwo wahira inyama, ariko ahubwo nturye bino utu bintu. Tuntu ikiro cyatwo tugura 10,000. Inyama ikiro kigura angahe? Ik'inkoko ni 5, icy'inka ni 6. None nakugura ibiro bibiri bya cumi na bingahe? Shaba kubeshya, ntabwo aribyo nshaka rero. Ubusa ku buryo urya bino bintu, yaba waruzi ububi bwabyo rero. Kankwihorere, reka negere mu nzu ugomeze witotombe, witotombe. Izi nyashi niho nazikuye, eh? Ntuzibone zingana gutya, niho nazikuye kuri utu tuntu. Dore ni ishyano ry'umugore. Warangiza ngo iki waka kanyita. Abagabo barakumira. Ibi ngibi agiye kujya ngaburi mu rugo rwanjye inshwegege. Ugiye uryasaza zirya ari mbisi. Ko narumiwe kwe. Igize.